turagaruterero nyuma yo gutumikira abadutumye ni mu gihe nawe wifuza yuko ibikorwa byawe bimenyekana henshi mu gihugu bisufiye kuza ukagana BTN TV nawe tukakuranga abantu bose bakakubona. Yes, ubundi ukava iyo ngiyo aho abantu batari bakuze ahubwo ukajya mu bandi Buratifa, buriya ikintu bita kwamamaza ni kimwe mu bintu ni kimwe mu nkingi za mwamba z'ubucuruzi cyane. Nubango gucuruza ibintu abantu batabizi, abantu batazi ushobora kuba ufite ibintu ufite ibintu byanjye umwihariko wabyo nibi, ariko abantu ntabwo babizi ko ibintu byawe bifite umwihariko. So nta handi rero biba bigomba kumenyekanira uretse nk'ahangaha. Ngira ngo yarambwiye ati umukobwa wabuze umuranga yaheziyo, yaheze mwa nyina rwose. Ngira ngo ubwo inama minisitiri yateraga iyobowe na nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda, hari ingingo yari irimo igira iti imihango yo gushyingira mu nsengero iremewe ariko ikitabirwa n'abantu batarenze 30. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu izatanga amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo. Icyo kintu murabyibuka, ubwo twe cyaragisigaye ni ukubita duhanga amaso kuri Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu kugira ngo itange amabwiriza kuri iyo ngingo. Abantu bose mwifuza gusezerana, uyu ni umwanya wanyu. Tugiye kurebera hamwe bimwe mu bintu amabwiriza minisiteri y'ubuzima yashyizeho agenga umuhango wo gusezerana mu kiliziya cyangwa mu nsengero ariko hubahirijwe ingamba zo kwirinda covid 19 cyangwa se coronavirus. Yatangiye NCOV, yigeze kwitwa na NCOV, yitwa amazina menshi cyane. NCOV-19 yitwa COVID-19, yabanje kwitwa coronavirus, ariko babizi neza ko coronavirus ari nyinshi cyane zabayeho, igomba gushakirwa izina, iba yiswe NCOV-19. Ubu ngubu rero ni COVID-19. Dushingiye ku byemezo by'inama minisitiri yo kuwa 13 Kamena 2020 nari mvuze, aho mu mwanzuro wayo wa kabiri yavugaga yuko Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu ari izagena uburyo amabwiriza arambuye kuri iyi ngingo. Amabwiriza rero akurikira agomba kubahirizwa. Niyo ngo imiryango ishingiye ku myemerere igomba kugeza mu nyandiko ingengo y'abasezerana ku nzego z'ibanze umurenge nibura habura iminsi ibiri ngo muhango ube. Niyo ngo imiryango cyangwa ngo nizakiriziye zigomba kuba zumva ziba zifite abantu baba bagomba gusezerana, bagomba kubijyana ku murenge iminsi ibiri kugira ngo umuhango ube, umva, kugira ngo babimenyeshe umurenge ubizi uti ahantu runaka abantu bazasezerana. Yego, ahantu hangira ngo harumvikanye. Gusezerana imbere y'Imana bishobora gukorerwa mu nsengero zujuje ibisabwa cyangwa se bikabera mu zindi nyubako zakira abantu, ubwo harimo hoteli, amahema n'amasare n'ahandi hantu hafunguye. Kwa kundi n'ubundi abantu bashobora kuba basezerana muri jardin. Yego, muri jardin. Hari ahantu nyine muri sare. Ariko nyamara ibi bishobora kubikoramo akantu k'agakwe karyoshye. Ese kankubwire, usibye yuko wenda na za ntuza na Rubavu bari mu kato, ubu mugiye ku mucanga. Mugiye ku mucanga. Rubavu nyine nicyo kibazo cya Rubavu. Nta mucanga wabo, ntabwo ugiye kwifashishwa muri ibi. Ariko urumva birashoboka ko abantu bakora ukuntu abantu bagira gutya bafite udupare tubiri, ugapareti bari gusezeranamo bakaza gutera intambwe bagahindukira bajya hari aho bajya kwiyakirira, ahubwo byajya byaba ibisirimu no byajya byaryo. Ubwo rero niko bimeze, abantu si ngombwa bajye mu nsengero. Ukuntu ushobora kuba ati hari amafaranga uzitanga mu rusengero, sinzi niba atangwa. Iyo agomba gutangwa hari nabi uri butange aho urekore resepusiyo. Yego, nta mpamvu yuko rero ibyo bintu bigira gute, ushobora kuba turi ahantu rero ni kore resepusiyo ikabagira ngo na wa muntu ubuhamagaye wo mu rusengero kugira ngo ahaguruke, nuko hari n'aya mafaranga n'undi cya kiguzi uba watanze, ahubwo kuvuga ngo ubeho kugira ngo ubere mu rusengero ari rutoya, abantu buraho bajya wamwishyura ariko akaza kwikorera hano ngo atereka ryoshye ibintu byanjye nkubita kaje pasari yangasezeranire mu rwose ibintu bigende cyane rwose mu nono hanze hano hafunguye hageze gute. So amahoteli, amahema, sare n'ahandi hantu hafunguye ashobora kugira gute, ashobora kubera ibikorwa umuntu yatse nka car free zone bahaguha buriya hari ahantu bahaguha rwose. Ikibazo abashungerezi barenga 30. Oya, urumva byanze bikunze. Nazaje ku kaguzi ka ribo niko natambika mu hariya kujya. Iriya rompuwe nayo ni uko bari kuyikora, umuntu yazayikorera mu bukwe. Uriya uburyo yari ikoze cyangwa sinzi uko yari ikoze, satarani ntibajyamo batagaranye urimo hagati kandi imodoka ubutwe bugatahana abahisi n'abagenzi. Byiza ni uko bagombye kuba bari mu gishanga cyo hari nigeze kukabagezaho muri mu mano comment mu makuru y'amashusho aba yivugira
ni mu gihugu cy'Ubuholandi niba atari mu Bwongereza, abantu bakoze ubukwe bonyine ariko bukora muri parikingi. Wow. None ikintu cyabaye abantu baje mu modoka yabo baza baparika muri parikingi, abariho batahira ubwo ubukwe baguma muri parikingi ntibava mu modoka. Abandi bari hejuru hari akantu ka gasitage ari uko kubera bari elevete dukunze bari hejuru reba dufate nk'iyi parikingi iyi ngiyi iberamo ibitaramo hano kuri stade. Dufate hara muri stade muri parking ya stade amahoro ntajya mu gitaramo se ndetse ntibashyiramo wowe ukubisemo agapodium sibyo abantu baraje no baraparitse muri ya myanya yagenewe guparika mu modoka yego bo baraguma mu modoka baraje bakayavuza amahoro ni abantu barasizana ubukwe buri abantu barahoberana bagiye burukaho baragenda n'abandi barataha ubukwe buryoshye cyane. So ubwo ngubwo rero ngahe nguko hanyuma usezeranya agomba kuba ahagarariye umuryango ushingiye ku myemerere wemewe. Hari impamvu yo gufata karera ati karera ngwino usezeranye. Ibi bintu nyambibona hanze muri Amerika kandi bavuga bati karera tuguhaye wowe tuguhaye umugisha yuko waduseze twe tuguhaye umugisha ariko mu by'ukuri biba muri filime byo kwiyaranja ariko wabonye muri Last Kingdom ufatusha kumutwara umugore atabata umuntu hafi atihagararira vayo hano hagarara uguhagarariye umugeni urumva mu myemerere yabo ibyo biba byemewe cyangwa se mu mategeko yabyo byemewe gusa hano mu Rwanda umuntu uzaza guhagararira ubukwe bwawe imbere y'Imana n'uwemewe ni babandi basanzwe basezeranye abo mu buryo bwemewe nta mpamvu yo gufata umuntu ngo ngo yahereje imyaka itanu ngira ngo impamvu yivuze ni uko hajemo open space cyangwa se hajemo ko bitazabera mu kiliziya nyirizina utazavuga ngo biri kubera mu tente ushobora no kureba uriya mwanya wa padiri ukawatuye umwanya sinawusimbuzamo umuntu w'umuryango icyo ni si kiri butekereze padiri agomba kuba ahari ashobora kuba ari mu kiliziya cyangwa ari hanze mu tente cyangwa muri jaride ariko agomba kuba ahari niyo mpamvu nakubwiye nti ya mafaranga n'ubundi wishyura ikiliziya kugiye gusezerana yego mbo ibyo ngibyo ubwo nyine uzagenda ubimenya ubwo n'inzego zishinzwe cyangwa se iz'amadini nabwo hari uburyo zashyizeho hari ibyo nabo hari ibyo basaba bati mwe mugomba kubameze gutya ibi na gutya na gutya. Hanyuma ingingo ya kane ni inyubako insengero inyubako n'ahandi hantu hasezeranira hagomba kuba hahujije ibi bikurikira utazafata rwose wiboneye inyubako isengerwamo igomba kuba isanzwe yemerewe gusengerwamo hashingiwe ku mabwiriza agenga inyubako zisengerwamo yego umva inyubako insengerwamo igomba kuba isanzwe yemerewe gusa niba ushobora kujya hari insengero zaciwe insengero ntubizi ko insengero zaciwe zahagaritswe kubera zitujuje ubuziranenge niba ngo rero ahantu uzasezerana n'ubundi hagomba kuba hasanzwe hemewe gusukura inyubako mbere na nyuma y'umuhango wo gusezeranya hakoreshejwe amazi meza n'isabune. Okay, abavuyemo baracleaning abandi baje na mbere y'uko bajyamo ugomba gukora isuku gushyiraho uburyo bwo gukaraba intoki kandagira ukarabe n'amazi meza n'isabune cyangwa imiti isukura intoki hand sanitizer cyangwa santanayiza nk'uko mujya mu bihugu urumva hagomba rero kuba hari uburyo abantu bakaraba intoki mbere yo kwinjira. Ibyo bantu nkeka ko ino ngingo turayisubiramo ariko abantu bamaze kuyifata umutwe cyane niba kuri butike kwa runaka iyo ntuzi hari n'imbere y'ahantu abantu bagiye guhurira nk'uko nguko bigomba kuba bihari yego kwambara agapfukamunwa neza ku bantu bose baje mu muhango wo gusezeranya ubwo ngubwo hano abantu babigendeyemo ni bamwe bakora makeup bana bataha ubukwe bana abanje kujya kwisiga ikirungo hari n'abajya muri salo kwisigisha ubwo rero udupfukamunwa twinshi dusigaye dutukura ubwo kugapfukamunwa kabona karatukura mimbere karatukura. So abantu bose rero bagomba kuba bambaye udupfukamunwa nta exception n'imwe irimo kwambara neza agapfukamunwa ku bantu bose baje mu muhango wo gusezerana gusiga nibura intera ya metero ebyiri hagati y'umuntu n'undi uretse hagati y'abasezerana abo bo baremerewe kwegerana n'ubundi ntawuzi aho bavuye. Ingingo ya gatanu mu gikorwa cyo gusezeranya gusuhuzanya bahana amaboko no guhoberana cyangwa guhobera abageni birabujijwe keretse hagati y'abasezerana gusa ubwo niba ari kariya naratifa abandi bose basigaye kuko n'ubundi ntituzi aho baba bavuye ntituzi n'aho baba bari burare kuko biza kuba bimeze abo bonyine bemerewe kuba
Gwerekanye indanguramajwi, microphone n'ibindi bikoresho, urugero ibitabo by'indirimbo, Bibiliya, Korowani, ibyuma bya muzika, ibyo byose ntago byemewe. Ntago byemewe. Ugomba gufata microphone umaze gutanga nyine ikaze ugatuhereza umuntu uhaye ikaze, ntago byemewe. Ntago byemewe. Bivuga ngo wakeneye mikoro nyinshi. Gutanga amaturo bigomba gukorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Eh? Umvise? Momo bitagamara baguha kantu zaho gashyiramo bakantu bagahererekanya ibyo bintu ntago byize gute ntago byemewe ngo ngo ni mobile money transfer n'ubundi buryo bwose abantu bakoresha bw'ikoranabuhanga kugira ngo amafaranga ave hamwe ajye hano bivuga ngo agiye gushyirwaho n'ubundi nimero izajya yoherezwa ngo yamatu ubwo abashinzwe insengero ubwo bazabatumisha ati 0788 ho muza gushyira hehe cyangwa ya indi batanga ho muza kohereza ituro ryanyu okay aha ngaho umwana w'umuntu naho kuzabigendamo biguru ntege eh hano hazaba nzaze mikibazo ariko ko umuntu ajya gutura abonye ndahagurutse atagira ubona sigeye nicaye ntazajya yikwishwamo phone akanda kande ya feri irangire eh in the beginning bazabona make bagomba kwihanganira impinduka okay gusengera abantu barambikwa ibiganza birabujijwe ukuntu bakubyira abageni hari ariko se apasteri bizabakundira ntibazibagirwa bazabanza bibagore Kuno apase bashyira bakabapfukamisha imbere bakajya hariya bakabazenguruka bakambura ibiganza bakabasengera nko mu gihe cy'iminota 30. Nabonye abantu babarambiye arabambariye abageni niyo nabonye barambirwa n'iki gikorwa. Aya manabuba nigendere. Hanyuma ubwo nuko nkuko bimeze. Kugira ngo duhashye ingamba kugira ngo duhamye ingamba zo kwindikiza cya COVID-19 turasaba ko igikorwa cyo gusizanya nyirizina kitarenza isaha imwe. Okay. Ngo ni igikorwa kigomba kujya hagati y'umunota umwe n'iminota 59. Okay. Kigomba kurenza isaha imwe. Ni nyinshi, bon, ariko ni iyo. Aho bayirenza tu. N'ubundi hari iyo. Ariko urebye ko hari nk'imihango ivuyemo. Hano akeye bizihuta kandi urabizi ko ntago bari bivihariye ngo bajye no kwifotoza yego bazajya isaha imwe irabaye ibirori byo kwakirira abatumye ibyo byifashe biteye n'ingingo ya gatandatu umubare w'abitabira uwo muhango ubwo ni kuri page ya gatatu yego ari nayo ya nyuma umubare w'abitabira uyu muhango ntugomba kurenga abantu 30 kandi hakubahizwa amabwiriza yose yo kwirinda icyorezo cya coronavirus. Gukaraba. Umubare w'abitabira uyu muhango ntugomba kurenza abantu 4. Niba uzavuga ati ba 30 bajye muri kiliziya, niba narangiza buri umwe buri kane waba kandi wabo, hanyuma mu gusezerana haza abandi 30, ubwo byibuze ubukwe bwawe uzabwitabire n'abantu 60, ukongeraho 15 bo muri civile, bakaba 75. Bas. Abandi ugiye gukurikiraho ni ukohereza no gusharinga amafoto. Abandi ni amafoto, umwe umwe mu rugo, kuko ibyo cyo ntikizabura. Icyo ntabwo cyabura. Kizabura. Umubare w'abitabiriye umuhango ntugomba kurenga abantu 30 kandi akubahirizwa amabwiriza yose yo kwindikizaho cya COVID-19. Umuhango ugomba kubera ahantu habugenewe cyangwa se hafunguye mu gihe bikorewe muri hoteli, nabwo abitabiriye ntibagomba kurenga 30 kandi akubahirizwa amabwiriza ajyanye no kwirinda coronavirus. Agapfukamunwa na metero. Ingira ngahangaha n'iki kibazo. Ariko hano ntabwo bahasobanuye neza. Umuhango ugomba kubera ahantu habugenewe cyangwa hafunguye. Ni ukuvuga ngo ni hahandi n'ubundi bavuze ngo muzasezerane. Aha bidasobanutse ni hano bavuga ati mu gihe bikorewe muri hoteli ntabwo abitabira ugomba kurenga 30. Ya. Hoteli. Mu gihe bitabereye muri hoteli. Na 40 bafite kuzageramo kubera yuko ari. Oh no. Ubu ni njyewe. Niyo bamubwiye ati. Ariko hahandi n'ubundi bemerewe gusezeranira hanze mu tenti cyangwa muri jardin ahiye. Ese ufasha abantu ugafata nka stade amahoro kwateka nseze mu stade amahoro bashyira abantu tarani buriya ntiburi mu ese wemerewe wabuzuza ariko bagashyiramo metero ese haremerewe kuzahatahira ubukwe rega n'ahandi hano naho hemewe ukahaka si ukwishyura se barahishyura ariko sare zirakodeshwa yego ehe nzi ko hano bakorera n'ubukwe muri sare ya ntuza se NTC yo ku mahoro ntabwo hari umuntu ushobora kuba afite amafaranga yateganyije n'ubundi ndabona ntazakira abantu ikanyanya reka njyanemo hariya hanyuma ubwo ni uko bimeze iyo ngingo abantu ntabwo bagomba kurenga 30 iyubahirizwa ry'amabwiriza abayobozi b'inzego z'ibanze n'izi nzego zibafatanyije mu kwirinda coronavirus no gukumira ikwirakwira ryayo bagomba gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ayo mabwiriza abadafite inyubako zakira ibirori abayobozi n'abigisha b'imidini
Nuba ngo ibaza ry'amabwiriza rigomba gushyirwa mu bikorwa icya mbere abayobozi b'inzego z'ibanze n'izinzego bafatanyije mu kwirinda coronavirus ndetse no gukumira ikwirakwira ryayo bagomba kwikena ishyirwa mu bikorwa ry'aya mabwiriza. Yego. Abandi bantu n'abafite inyubako zakira ibirori abayobozi n'abigisha b'idini itorero ry'abasezeranyije bagomba kwikena iyubahirizwa ry'aya mabwiriza. Ntabwo umuntu abantu bashaka kuza muri hoteli yawe ari 40 ngubemerere kandi uziko ari baje muri hoteli yawe nkeka ko nibinabaho uzahanwa na nyiri hoteli agomba guhanwa. Wewe wemerewe kwakira abantu barenze umubare wagenwe. Iri ni itegeko rirazwi ririho nkuko uzi yuko umuntu nta muntu ushobora kunywera itabi iwawe muri hoteli yawe ibyo yaba arimo aranywa byose uko uzi ko nta muntu ushobora kuzana umwana ngo banywe ibisindisha muri hoteli yawe utuje imyaka uko ubizi neza yuko nta muntu ushobora kuzana umwana ngo yake icyumba ari kumwe n'umwana ngo umwemerere ni nkuko nabwo utazemera ko umuntu abantu baza akabone bari 30 ingaruka zizakurikiraho ahangaha zizafata wakoze icyaha nawe zikugiraho ingaruka zizafata nanone nyanyi hoteli ni nako rero bimeze mu bafite izo senge cyangwa se abahagarariye amadini ni nako bimeze. Ibi ngibi bikaba byarakorewe i Kigali ku munsi w'ejo tariki ya 10 z'ukwezi kwa gatandatu mu mwaka 2020 bihita bishyirwaho umukono na Professor Shyaka Anastase akaba ari Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu bikaba byasomwe na Karen na Latifa bikaba byatejwe amatwi nawe mwese mudukurikije. So, dusangire rero ibitekerezo kuri 0786 6 5 0 6. Hambere ubukwe kuntu bwakorwaga ntabwo ndi mukuru ariko ubukwe naba narataashye nanjye ntabwo nabasha kububara ariko ubukwe bwari abantu tugendeye ku mutwe ubukwe bwari abantu n'umuntu yaravuga ati urega ubukwe ni abantu ku buryo umuntu yavugaga ati ati muri iyi minsi ntabwo abantu bari kuboneka nta n'amafaranga ahari ukaba ati sinatwerereye ariko reka ntahe ubukwe reka ntahe ubukwe bambara ukitegura makeup zigakorwa hari n'igihe watiraga n'akamodoka bavuga ati ntaza kujya muri bakwe bwa karera rwose ngenda n'amaguru reka mfata akamodoka ariko kuri ubu ngubu bitewe n'icyorezo cya COVID-19 ingoma zahinduye imirishyo ni ukuvuga ngo gutaha ubukwe ni umubare udakuka. Yes, ibintu zahinduye imirishyo nyine ubwo ni ukwemera nubanga izi mpinduka zijeho mu gihe nabyo bitari byemewe ni bimwe mu ngamba ziri gukomorerwa. Yego, izi ni zimwe mu ngamba ziri gukomorerwa. Hari ukuntu utanga butamwa na ngenda abantu bagashaka kwifata batese gusaba byo bimeze bite ariko Minisitiri w'Ubutegetsi akavuze yuko abantu kwanza reka tubanze turinde abana bacu tubone no gushyira ibyo bintu byose tuzabijyaho tuzi ko ibintu biri kuko urabona hambere twa COVID gitangira urazi ko hari abantu bari bafite amakwe nzi nitabona umuntu nze kubwira situation yaje kubaho nyuma y'uko COVID ije. Allo BTN. Allo Namutse neza. Yego Jamari. Yego. Yego. Ariko haje icyorezo cya COVID-19 ubwo tubahagarike mpaka COVID irangire. Okay, urakoze cyane. Murakoze dusubiza abanyarusizi kandi mukomeze kwihangana munakurikiza amabwiriza. Twe tuzabona rwose mugarutse mu bandi. Burya rero bagira n'ibiganiro byiza cyane. So, kwango COVID igitangira rero hari mu kwa gatatu gushyira kwa kane. Hari abantu bari baramaze kwipanga. Baraguze ibirongoranwa, sare barazifashe, baragiye no mu murenge yewe. Yego. None uko avuga uti uyu muntu wamaze kujya mu murenge kurindira ko COVID izarangira azaba yarabivuyemo ariko ubukwe ntibwemewe agategereza. Yego. Hari abakobwa bari baramaze gusama hahandi umutipe gutenda akavuga ati ngiye ngutinda kugira ngo mbone ko uri seriye tubane ugahinda ubukwe bukagenda gute bukaba bwaba ugiye kuba neza COVID biraje. COVID yangije ubukwe bwinshi cyane ngira ngo no mu minsi ya mbere hari ubukwe bwabaye bw'abantu babiri abantu bagiye babona wenda amafoto hari ubwo bwabaye ubwo babiri. So ubu rero Gatifu ubwo reka dushimire leta byibuze ko itanzwa ngo uwumva hari umuntu uvuga ati ntago nakora ubukwe butarimo abantu rindire ariko undi uyu ni umwanya wawe abantu tarani abakobwa twinginga abakobwa umusore ntabwo icyo cyifuzo ihangane ukemere ibyo kuvuga ati ngo ngeye ntabwo iwacu umva ubu ni ubuzima bwawe. Hello. Waramutse neza. Waramutse. Yego.
Gabanya volume ya televiziyo. Halo, wii, turakumva. Nyamirambo meze mute. Halo. Wii. Mm-hmm. Yego Claude. Yego. Nawe turabimira sana. Na mahoro bro. We meze bite? Hagatwumvikana n'amaza yabaye Claude ko tutamuka. Kora ongere uhamagare mu kanya. Ongere bongere. Turi kuvuga rero kuri kuri aya mabwiriza mashyashya ajyanye no kuba abantu bagira gute basezerana imbere y'Imana. Nyuma yuko twaje gusanga no gusezerana mu mategeko biremewe, ubona ka reception kiyongereyeho. Mariage ni irangiye. Mariage irangiye birabaye ngira ngo umuntu uri vuga propose nyabuna ntubyange kubera yuko iki gihe nabwo birashoboka ko wakora ubukwe. Nkuko wabivuze hari abazavuga tubukwe n'abantu zarindira covid irangire ariko mfite ko kuyemeraho ngo covid irangire ngasanga warafashe izindi gahunda so na amahirwe y'abantu bahawe kugira ngo buzuze ibyo byose abantu basezeranye mu murenge mu amahirwe yo kuhita mujya noneho no mu kiliziya kugira ngo uzabe uraho ngaho nta ufite uwiteka covid 19 nyine yazanye byinshi tugomba kubyihangana ariko iyi ni intambwe tuba tugomba gushima. Aka kantu ni akantu ke. Ushobora kuva kuri 30 bikajya kuri 60. Ya, cyangwa bikanahagarara. Cyangwa bimugiye ibintu byadogera rero ibintu byadogera. So ngira ngo ibyo byose byashyizweho kugira ngo dukomeze kurinda abanyarwanda cyangwa se mwaramutse ati mbega umugeni mugapfukamunwa yawe umugeni mugapfukamunwa karataragarutse reka rwumve icyo mbwira nizere ko nari kubwira iby'ubukwe. Hello Claude. Murazi fite sahubwo Nikokoro Claude yagiye se Claude nakumvaga kwiyorera uzanzanire hano kuri BTN uzanzanire kuri BTN twinywe none se twagira dute ariko twarabavugiye birimo niba kabisa asante sana cyane Claude ati abantu b'umuntu bari mu turwane ariko Claude afite ikibazo gitandukanye n'ikintu turimo turavuga ariko rero abantu b'utubare twumvise hari ukuntu inama iheruka yaciye amarenga ko kiriziya zishobora kugaruka nawe nabonye itangazo ejo ariko sinzi nta muntu urabyemeza hari abana ngo bashobora kuzavuga ngo abana bari munsi y'imyaka 13 ntibemerewe kujya nyina amabwiriza bose nibo basengaga ari benshi wabona niyo n'utubare natwo tujemo nta wamenye alo BTN mwaramutse neza n'amahoro urakoze cyane Bugesera ubuzima bumeze gute muri ibi bihe wowe uri kubasha kujya ku kazi cyangwa aho ni sawa cyane asante sana ndifangira ngo umunsi tuzatsinda covid 19 ngo hazabaho ubundi bihe byo kwivuga ikintu wakoze twiciye hariya uhaguruka uve mu bandi wivuga imyaka ukubite rimwe kabiri gatatu papapa ati ndi ati namaye gutya na gutya urumva numara kwivuga uzuvuga ati ngewe muri covid 19 uruhare rwanjye ni urunguru kugira tuitsinde nakoze ibi nibi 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 tuvuga ati guma hahaguruka undi ubwo rero hago ubuzanye n'uzahaguruka ati ngewe covid 19 yabaye rwose agapfukamunwa byari byaranze naraye muri stade gatanu ati nigeze gukurikira umuntu barambwira ngo nkarabe umuntu mbonye agiye kunshika ninjira niruka ngenda ntakarage ibintu nk'ibyo byose nagiye kumva ikinamico ku muturanyi tuba dufata ibintu nk'ibyo byose
So ngira ngo sinzi niba ndi ubutumwa kugira ngo duse ubutumwa bundi bwo ntabuhari uyu ati mwaramutse bikintu cyabakunda n'ibiganiro byanyu ati barakoze kudufungurira ubukwe kubera yuko icyari buzakurikireho twari buzifatisha amaboko abiri ubwo ni iki kwishyingira se hari buharaho byamaze kuba kwishyingira byamyeho byamyeho ariko rero urabona nyine nkuko nabikubwiye umuntu wamaze gupanga ubukwe yarabyishyizemo kazakora ubukwe mu kwa kane cyangwa mu kwa gatanu covid kaza bakongera mu gatatu bakamushyiriramo imiyaga bakamuhana nabo bakeya yego burya abagabo ndabakonje cyane akwemerera ubukwe ariko imwe tsiko mutari kumwe arabureka arabureka rwose ariko ubwo dusabe rero ubwo noneho ubuhagi akorigiye kunuba ngo ibitwayibonye trane cy'inzego insengero zigiye kwitegura ikora zo zizategeza abantu ngo zibagure oya kuko umukobwa yabyanze cyangwa umuhungu yabyanze oya rega ngiye mfite kubyanga ariko rundi zakwemera ikindi imiryango na imiryango nayo ntihazazemo imihari ngo ntibashyize ngo ntabwo ndi hazabama kabo aba 30 ni ku miryango ibiri yombi yego nubango rero dushatwa bako 15 twashaka tukavuga yuko dushyizemo uri bukora umuhango wo gusezeranya tube tumukuyemo niba atari umuryango tumukuremo dushatwa bako dusigaranye abantu 14 14 ubwo hagasigara babiri ubwo biri bigasituvuge ko ari aruri buririmbe sinzi nibaza kuba hari sinzi ubwo ni photographe muri abo 30 ni photographe ni photographe nuje gusezeranya abantu yego imiryango ibiri kabisigaranya abantu 28 14 kuri kote y'umukobwa 14 kuri kote y'umuhungu abantu 14 mu muryango ratifa gupanga iyo kipe hano wajya ubona ko abatoza bagowe gupanga 11 babanza kuko nyine agera igihe akavuga ati ngiye kuba nk'umubyeyi 14 rero urahitamo bande hari abasaza bari bugufashe muri iyo mihango hari abo babyeyi bawe hari umva hari barumuna bari baje kibara ubuvukana ugiye kuba ngumwe ko umubyeyi wawe ari uhitamo abantu iriga nizo nshuti zari ufite ishuti uvuga ati ngiye mfite ishuti indutira umuryango so ntihazaza n'amahari ngo ntiwahiswemo muri 14 babanzamo kubera ko akenshi ntabwo bizanora reka dushyikire ubukwe ikindi abantu bareke kugorana uvuga ati ngiye famiye yanjye ntago twajya mu bukwe bwa 14 alo Vitienne oui nuko nta gahunda nari mfite nago byari bukorohere alo Vitienne yagiye rero nyimerera rero dusoreza ahangaha iyi nsanganyamatsiko kuva mu mukanya ngira ngo turakomeza na morning live mukanya turakomeza na morning live twakira tutwugegana mu gice cy'imyidagaduro ubwo nyuma yaho turagaruka tureba noneho ibijyanye n'u Burundi perezida mushya tumwitezeho iki ese turongera gufungurirwa imipaka tumanuke saga plage biragenda bite se turongera tuvuge tuti ikipe yagiye gukinayo abantu bamanuke yari igihiri bajye kureba umupira mu gihe ubwo ni mu gihe tuzaba twatsinze COVID-19 mu gihugu ese abavukanyi bari ino Barundi bo bazongera kubona imiryango si imiryango dufite y'i Burundi yo iza ibazongera kuza mu Rwanda ntacyo bishisha bavuga ati bampagaritse tibamenye ko ndi mu Rwanda ese bicuruzwa bizemererwa kongera gutanga ese tuzongera habe ubuhahirane tuganire cyane cyane abagiye baturiye umupaka w'igihugu cy'u Rwanda n'u Burundi ubwo muratubwira uko ubuzima bwari bumeze mbere cyangwa se nuko bumeze magingo ayangaye oke katwe ducumi cyangwa rero iki gice tugakamukanya morning live yo irakomeza